Hari uburyo umuntu yorohera Mani murwane, man. Sibyo? Oya man, murwane. Oya man, murwane. Oya, man, ese nk'ubwo uguye mu mukingo, man. Aba bantu, man, man, mureke gupfa ubusa, man. Man, oya. Nyimba, man, njye nakuzanye nzi ko muri buganire mu ibintu bikagenda neza. Man, nk'ubu mugushije muri iki kintu. Man, man, uguyemo hariya byagenda gute? Nawe gerayo. Ninjye wamuzanye, buretse umunyamakuru, ninjye wamuzanye. Ndakura. Ibyo kapu ushyira hariya. Uzabaza Biranahindutse noneho. uperereze, uzabaza uperereze sha. Umva. Man, ibintu uzi ko njye Uyu njye muntu numvaga mukorera iki? Byikemurire, byikemurire. Dore kandi nawe ugiye kuzana ibintu ugiye Aho kuzana wongera unyegere. Dore ni uko musemburana kuri Iyi ngiyi uyimennye ureba wahita uyigura. Nese Urukumva? urajya kurwana kubera iki? Asoni. Uretse gusa nguhe amakuru kuri mushikanyeza wadi, noneho birahindutse. I don't care. Uretse mubwire, uretse. Mukumvikana. Umva, niko mbona ari hejuru, Uje niko mbona ari urwana. hejuru, ari hejuru Uretse cyane. kandi nawe ndabona Arashaka kujya hejuru cyane. Bwa mbere mbonye. Isasu biragenda gutya. Sasu se kuri njye ibyo mushuka sibyo? Ibyo nibyo mushuka. Ibyo mushuka. Mukubite, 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 mukubite. Ibeshye, vayo. Aya, ma. Mukubite, mukubite, mukubite umuntu. Nese kwita umugore. Mukubite umuntu hano. Uranyambura ibyanjye wowe. Uretse gato, uretse gato nkwereke. Uramaze. Mureke muhano, mureke muhano. Mumugaze, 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 mumugaze. Mukubite umugore hano. Bigerageze. Mukubite umugore hano. Nakubwiye ngo Ubu bigerageze. namukubita. Bigerageze. Namukubita njye nawe. Muganga gakondo yakuzaniye umuti ugaruza ibyibwe utiriwe uruha. Si ngombwa kwirirwa ujya aho ari, arabikugarurira akagufasha kumenya niba ukunda gukunda koko cyangwa se aguca inyuma. Muganga gakondo kandi atanga ubutunzi. Muganga gakondo atanga uruhereko n'umuti weza umurima. Atanga umuti ku bakobwa babuze abagabo, umuti uvura inyatsi, umuti wo kwihorera ku mwanzi wawe. Muganga gakondo kandi arakuvura amarozi y'ubwoko bwose, amahuherano, ubutegano, uburyano, ndetse akanagutsirika ku buryo uburozi bugutinya. Muganga gakondo atanga uruhereko cyangwa umurinzi w'umurima, akoresha imbaraga z'abakurambere, aragufasha wowe urwara igifu, impyiko, diyabete, kuri mihango, guca imyeyo, ababuze urubyaro ndetse n'abarwaye asima n'izindi ndwara zose zitandukanye. Kandi aho waba uri hose aragufasha. Muhamagara cyangwa umwandikire kuri WhatsApp kuri iyi nimero uri kubona kuri screen yawe. Muganga gakondo aragufasha. Ngiye kubera ukuntu mbemera muzajya mumbona ahantu hatandukanye. Uyu munsi rero naje ahangaha, naje kugira ngo tuzamurane cyangwa se dufatanye urugendo rwo gukomeza dushaka amakuru ahantu hagiye hatandukanye. Ni Smart Boy cyangwa se Souvenir muri rusange mugiye kubana. Tugiye kujyana n'umuvandimwe muribuka, kugira ngo wenda mubyibuke neza, muribuka umumama cyangwa se umukobwa witwa Zawadi. Zawadi kugeza na n'ubu turacyari mu nzira yo kumushakisha. Ndi kumwe na brother we hano, cameraman umfashe tuze kugendana. Ndi kumwe na brother we hano, yambwiye ati uyu munsi nkeneye ko tujyana. Yamenye andi makuru mashya ko uwitwa Zawadi ahantu ari, uwitwa Shiba yaba abyishe inyuma cyangwa yaba ahazi. Yambwiye ko rwose ayo makuru ayafite kandi ayahagazeho, ariyo mpamvu yifuje ko namugeza kwa Shiba ubundi bakagira ibyo bavugana. Yes brother, bimeze bite? Amahoro ni amahoro. Mu gitondo urampamagaye ati mbabarira umfashe uze tujyane, ati ngiye gusenga ariko nimva gusenga ndashaka rwose duhurire hano tugende. Bimeze gute? Gahunda yawe imeze gute se Shiba? Kuki wifuje kujya kumureba mu rugo? Murakoze cyane. Nk'uko bisanzwe hari amakuru maze iminsi mfata ngo uriya mukobwa Shiba ndashaka rwose unyereka ahantu aba. Nubundi ndashaka kugira ngo n'ubyihishe inyuma anyereke aho uriya mushiki wanjye, aho Zawadi mushiki wanjye aho ari, kuko turamukeneye. Ese ubihagazeho neza ko Shiba yabaza Amakuru ahantu? ndayafite kuko agenda abyigamba, ndashaka umunyereka. Ajya abyigamba mu Ajya bandi. abyigamba kuko ndamakuru ndayafite. Sinshobora kongera kuguhamagara amakuru ndayafite. Sibyo? Ushize naguhamagaye uranyitaba, ndagushimira, ariko n'ubu ngubu ndashaka unyereke aho Shiba aba. Shiba urumva n'ubundi we twamaze no kugera karitsiye Ndamushaka, kuko ni haramwe imbere, ahubwo uriko urajya wenda n'abantu babaze kugenda babisobanukirwa kugira ngo wenda bitaza no kubacanga cyangwa se bitaza kubayobera. Ndi kwibaza, wabwiwe n'iki ko Shiba ari we nyine uzi ahantu cyangwa ari wowe uri inyuma yo kubura kwa Zawadi? Mu by'ukuri ubu ngubu mvuye gusenga, ubu naguhamagaye kugira ngo unyereke ahantu Shiba ari. Wabwiwe n'iki ko Shiba ari ubizi, ari we ubyishe inyuma, uretse Amakuru mfite kubyigamba? nuko uretse gato, ese nkubwize ukuri, ni amakuru ngiye mba nyafite neza, usibye no kubyigamba gusa, amakuru ngiye agenda ayibwira abantu bose. Avuga ati Zawadi gutya na gutya. Zawadi n'ibiki n'ibiki. Ariko ngewe abantu abavandimwe bakagenda babimbwira, abantu bose ntabwo ari inshuti ze gusa, hari abo duhura bakambwira ngo Zawadi aza ahantu ari. Ariko buriya Shiba icyo ndi gutekereza, ashobora kuba abyishe inyuma hamwe n'uriya musaza. Sinzi, ntabwo ndi kubyumva neza na n'ubu ngubu. Nshaka yonyereka ahantu aba byonyine, urabumfashije cyane. Bakunzi ba Cyomoro 250 rero, reka tugere kwa Shiba turebe ese Shiba we arahari cyangwa ntawe uhari, kuko nyiragerageje kumuhamagara inshuro nyinshi ariko kwitaba biba ikibazo. Reka tugere turebe uko bimeze kwa Shiba. Ho murahibuka, ndatekereza ko atari ubwa mbere muhabonye hano. Ni ahantu hano hantu bahise uhibuka nimba wenda warigize ubona nza kumusura, kuko iki gipangu niza kukigaragaza muri kamera yiberamo hano. Hano, yes, ahangaha nsa nk'ukwibuka gatoya, uretse gato. Yes. Ni hano ngenda hazi man, neza ngenda nakuzanye ahantu ntazi neza, ninjye kariba mu niganda gaswe nagwa kariba iwanjye, ndakuyoboye rwose, njye utanga karibu. Bikana nyine kubura umuvandimwe noneho. None se ubundi hari abantu bari kwibaza ati yagiye yari ageze mu gihe cyo kubyara, nta makuru wenda yuko byibura yaba yaranabyaye, kubera ko yari atwite inda ari inkuru, urumva nabyo. Mu mibare ndi kubara yaba atarabyara, ariko Wari uzi igihe umwana inda ye ifite se? Ntabwo ndi cyane, ariko icyo nzi ko kubera biri kunshanga, nshaka kumenya ngo Ubu nyine nari nkubajije. Oshiba, Oshiba. Njye nari nkubajije ikibazo kigira uti yagiye cyangwa yabuze afite inda igaragara ko yari na nkuru. Yabuze afite inda, yabuze afite Hanyuma ndi kwibaza igihe cyo kubyara cyaba cyari cyarageze cyangwa ntabwo cyari. Kiri hafi kabisa, kiri hafi. Yaba atarabyara ubu? Ntabwo arabyara uko ndi kubitekereza, ariko kiri hafi. Ese ukamubaza twaramubuze, ubu namenya amakuru koko mana? Ariko nyine inda, kubera ko uko byari no kose inda ngo aba ari amezi Niba 9. mbonye uwo nguwo bita Shiba. Kwibaza ntabwo muri burwane ko mbona wazanye ubu bintu by'umujinya. Ah, sorry, sorry, sorry. Shiba, Shiba, imeze bite? Bite byawe? Ibikize. Shiba, amakuru bite byawe? Wakubisemo icyambo. Ibikize. Ubu noneho hari amakuru Ko mfite. mbona None ko mbona uri Kubona kuza. murabona nk'abantu mwari musanzwe Uretse gato, uretse hari Ko amakuru mbona hari amakuru ko ngiye mbona ngufiteho. Amakuru ajyanye n'iki? Ntabwo ndi kubigusaba. Njye ndi kujya mu kazi, ariko Uretse egera gato, ntambuke. uretse gato, mfite Egera Zawadi. ntambuke. Zawadi uramuzi? Zawadi waheze. Zawadi uramuzi? Zawadi Hari se wahe? amakuru mfite ngewe. Zawadi ntabwo umuzi. Ugenda ubyigamba inzira yose ngo Ko mba njyenyine. Hari uwo mbana nawe se? ngo uza ahantu aba mushiki wawe twaramubuze. None se njye nshinzwe abantu? Hmm? Njye nshinzwe abantu? Siko numva ushaka kubizamura cyane. None se Ca bugufi, ca bugufi tugendane. Ca bugufi mu biki Ca bugufi se? tugendane, ntabwo ngendana. Uretse gato, mizyo naje ndanga. Yewe mba ndi ku mpande zombi, ndi kwibaza. Ese wowe ubuje ute bundi? Yewe urumva yansabye ko Njye niwe wahanyeretse. Agusaba iki se? Mugeza hano. Shiba naje nyine kuhamenya, none ubundi ndahamenye noneho. Sibyo? Urahakora iki se? Urahakora Ahakora iki? iki? Ko mbona uje n'amawayiti yagira ngo Uretse gato. Umaze no gukira Ajya cyangwa waramugurishije Uretse ugura gato. Zaba se. Ubwo rwose nkubwize ukuri, Shiba, mbabara umbwize ukuri, nje ndaje umpa amakuru. Amakuru ajyanye n'iki se? Ndayifitiye, mfite abantu benshi bafite amakuru ko ugenda ubyigamba. Uzi ko wabinyinjiranye mu nzu. Oya, si ukwinjirana. Hari habuze gato. Mbese njye mfite umuntu Ngo Zawadi ngo niwo byishimo. Mfite umuntu nkanamufungirana mu nzu. Gato, uretse gato, wenda nje kureba, ntabwo inzu ndayishaka yitwa nje kureba. Yego, kagira inkuru. Urahazi? Twagiye, tugende tujye mu kazi. Hano hari uretse Yagiye kwifora. uretse gato. Agiye kwifora. Uretse gato. Yakinye na wrong person. Nkubwire rero, nkubwire. Ajye mu kazi. Hano hantu hagiye kuba akantu katari keza. Ndetse niba uzana ari wowe wabyoroheje. None se wansaidiye? Zamuka ruguru. Wansaidiye, wansaidiye. Egera uve muri kamera. Wansaidiye ukanyereka aho Zawadi ari kose. Shiba, mbabarira, mbabarira, niba binanze ngenda kora icyo nshaka. Njyewe mba njyenyine, ndibana. Amakuru ndayafite. Banza udebe mu maso, ndeba mu maso nawe. Ndimo ndakureba. Mba njyenyine Icyo ndibana. mbasabye ni ukoroherana. Urumva? Asa ukoroherana. Koroherana, njyewe ibintu by'intambara. Ubu ntabwo nyimusaba noneho. Ntabwo yinginga. Nkuhamagara ngo uhanyereke, niyo ndashaka kuhamenya gusa. None uje kugira ute? Uje Ushaka kurwana wigendera, se? ushaka wigendera. Uje Ibindi kurwana? ndabyikemurira none. Mave mu rwani. Aya aribyo ndi. Uje Oya, nushaka wigendera. Aya ahubwo reka mbahagarare. Uje kurwana? Ugufunga ibiki? Ahubwo reka mbahagarare. Ku kazi narajyayo, nta nubwo nafunga hano. Bambaza iki se ningenda urankurikira? Uretse gato. Mfite ikibazo mushiki wanjye Zawadi twaramubuze. Aka ni agace, aka ni agace, aka ni agace. Ushobora kumva imbere, egeraho nawe, egerayo, va imbere. Wenda nawe wenda Ushobora kumva imbere, ushobora kumva imbere. Kumusobanura ko wenda utahaza, ariko ibyo Nakubwiye ko njye ntashinzwe abantu, mba njyenyine. Ce bugufi, ce bugufi imbere yandi, imbere yawe se. Twakundaga bamuteye inda turamubura, ariko mfite amakuru ko ariwo byihishe inyuma, niwo byihishe inyuma. Amakuru se, ayo makuru ufite ubundi ayo makuru Mfite ibimenyetso. Aka ni agace. Taho ibituza. Ufite imbaraga zo kuza. Ndakura utanyaduza, egera utanyaduza. Twaciyemo ubu. Utazi undi ataha ayo makote yawe ukagira ngo ahari wambaye neza. Ntabwo wambaye Ariko neza. ubundi kankubaza. Ntabwo wambaye neza. Uretse gato. Mani, murwane mani. Nkuramo nanjye nkuremo ntari. Murwane mani. Hari uburyo umuntu yorohera. Murwane mani, oya mani, murwane, oya mani, murwane. Oya, mani, ese nk'ubwo uguye mu mukingo mani, aba bantu mani, mani, mureke gupfa ubusa mani, mani, oya nyimba mani, njye nakuzanye nzi ko muri buganire mu bintu bikagenda neza. Nk'ubu mugushije muri iki kintu mani, ubaye mani uguyemo hariya byagenda gute? Mundekure ntari. Oya. Muretse gato, ariko muretse gato. Oya, ariko. Mureke, mureke. Mani, ni umusazi. Muretse ko mumaze amakuru kuri Zawadi akankumbwa kandi amakuru ngiye nyafite. Njye numvaga ko uza ukabimubaza mu neza, nawe nzi ko uza Hari urwana. ubyihishe inyuma, uyu Kandi muntu. twavuganye ko utari burwane, none utangiye ku Uretse nkorohereze, no nace bugufi ambwire none. Urimo urakuramo amantuze. Cyangwa uko ari kubihakana, ko ari Itise kubihakana. ku ikoboyi. Uretse gato, kubwira abantu bafite amakuru kuri wowe. Bande se? Bafite amakuru ko ugenda ubyiga. Ko nshinzwe abantu se njyewe? Uzi amakuru ya Zawadi? Zawadi se ni inzira ijya? Ubyihishe inyuma. Ni umugabo wanjye ndarana nawe apfumbase. Ugenda ubyigamba kuko Reba gato mu maso, ndeba. Reka nkurebe. Zawadi si umugabo wanjye ngo aramfumbata, Zawadi si umwana wanjye ngo ndamuha ibere. Uri kumva? Uvuga ko utanamuzi kandi umuzi. None se Umuntu ndamumenya? yagukeka. Njyewe ngomba kwimenya ku giti cyanjye. Njyewe ndamenya umuntu ngo mumaze iki. Umva, kumenya aho uba urakoze cyane. Erega njye narahumuye bro, ntundebe gutya. Ntabwo njyewe ufite uburenganzira bwo kuza umbaza umuntu njyewe, uri kumva? Man, nawe nimba uvuye gusenga man, man, nimba uvuye man, man, nimba Urajya, urajya. uvuye gusenga. Urajya he? Ndakubaza, urajya he? Uretse gato. Umuntu uvuye gusenga bro. Oya, buretse gato. Ukuyemo ikoti. Mushiki wanjye ni Ntunkoreho. Rwana man. Ntunkoreho nawe, gerayo. Ninjye wamuzanye, buretse umunyamakuru ninjye wamuzanye. Ndakura. Ibyo kapu ushyira hariya. Uzabaza uperereze, uzabaza uperereze sha. Umva. Man, ibintu uzi ko njye Uyu muntu mukorera iki? Byikemurire, byikemurire. Dore kandi nawe ugiye kuzana ibintu ugiye Aho kuzana. wongera unyegere. Dore nuko musemburana kuri mwatuje ibintu mukabyoroshya. Mani, ishobora Nimba byose, woza wadi nimba mutazi aho ari. Oya. Mbese Ariko man, wowe ariko wagiye buretse gato, gutanga buretse gato, amatangazo, basi buretse no gato, amatangazo y'iki? Tuza mbimenagure. Izi minsi mbimazemo. Gusa amenye urwo rufone rwawe akarojanja. Akarugura. Waba wumva. Akarugura. Nshaka kuyu, ntabwo nshaka. Akarugura 5 miliyoni akazimena. Miliyoni 5. Yahita yazana we. Iyi ngiyi uyimennye ureba wahita uyigura. Ese Uri kumva? urajya kurwana kubera iki? Asoni. Uretse gusoma amakuru kuri mushiki wanjye Zawadi, noneho birahindutse. I don't care. Uretse mubwire, uretse noneho uretse Kubera ko urumva urumva bugufi umbwiza Indi ukuri. uca bugufi imbere yawe. Urambwiza ukuri cyangwa Wowe umbwiza ukuri? Ndakuzi se cyangwa wowe uranzi? Sikia abantu. Sikia na wewe. Ukumwumva. Sikia na wewe. Uramwumva cyangwa? Ahubwo numiwe man, jya Wese wumiwe iki? Kuko nawe ntabwo ufite gihamya yuko uyu Gihamya nguyu irahari, ibimenyetso ndabiguha. Ibimenyetso ni ibihe? Ndabiguha. Ngende kubikubaza ukabibura, bivuze ngo ahubwo nawe Muhamagare. Warwaye, niba ari trauma, niba ari ibiki. Ubundi uranzi? Kugira ngo uhamagare ngo unshakire ahantu Shibaba. Shiba gusa. Njye numvaga ko nyine uza ukamuganiriza ibintu Ukamuganiriza, bikagenda none gake gake, mukumvikana. Umva, nko mbona ari hejuru, Uje nko mbona ari urwana. hejuru, ari hejuru Uretse cyane. kandi nawe ndabona ari Arashaka kujya hejuru cyane. Ubwa mbere mbonye. Isasu biragenda gutya. Sasu se kuri njyewe? Ntabwo ndi Sasu kuri njyewe? Ndi umusazi Kuri bro. njyewe se? Ku rwego rwo hejuru. Ariko nawe habura abantu Ndi umusazi ku rwego rwo hejuru, ku kagari n'umudugudu n'akarere n'umurenge hose. Njye ndi umusazi kuri izo nzego ziri hejuru y'izo zose. Dore do do. Cyabonye nakoroheye, cyabonye nakoroheye. Wankojejeho imitwe y'intoki ukareba. Cyabonye nakoroheye. Nkozaho iyo mitwe y'intoki urebe ko ntakujanjagura nkakumenagura. Nta n'amasegonda yewe, nta n'amasegonda. Bibaye byiza wayimena. Ariko ubundi buretse nkubwire, uyu nambwiye ko twumvikane ku neza, yabyanze. Kuba yabyanze rero, zanye ibiti hano se, nta biti bihari. Nimba ushaka kurwana ndabikwereka, ni ukuri ko Imana ndabikwereka, ndakura. Ufite imbaraga cyane, ntazo ufite? Ufite imbaraga, ndakubaza, ufite imbaraga? Ufite imbaraga? Ufite imbaraga cyane, nta mbaraga ufite? Ndakura. Man. Noneho nkozaho imitwe y'intoki gato kidogo gusa. Ibi nibyo bigushuka. Bike byawe se? Ese ugiye kumufatira? Ibi nibyo bimushuka. Ese ugiye kumufatira? Ibi nibyo bimushuka, sibyo? Ibi nibyo bimushuka, ibi nibyo bimushuka. Mukubite, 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 mukubite. Ibeshye vayo. Oya, man. Mukubite, mukubite, mukubite umuntu hano. None se kwita umugore? Mukubite umuntu hano. Uranyambura ibyanjye wowe. Uretse gato, uretse gato nkwereke. Gusa gusa. Se man, murakwita umugore. Se man, Shiba, nawe uri kwiyenza man. Shiba, nawe uri aya man. Oya man, oya, Shiba, Shiba, wikwisaza man, wikwisaza. Wikwigira umusazi. Cyangwa mwihorere. Man, urabona warusha imbaraga uno musore man. Zanjye mubaze. mfite. Urabona mubaze. Bikore. Mukubite cyangwa mwihorere. Telling you do it. Man, ibyo byongereza byawe nawe Nakubwiye ngo abikore. ntukisarishe ku bantu. Urabona Urajya hese vayo, umbwira icyo ushaka. Ese waretse akagenda man? Mukubite umuntu hano. Oya man, Bikore. bikore kurwana man. Uretse gato nkwereke. Sureba hano, ni iwe. Oya man. Uretse gato. Ndetse no kurwana zawadi uraba Vayo umubonye. umbwira icyo ushaka. Man. Vayo. Vayo umbwira icyo ushaka. Iki man? Mukubite umuntu hano, mukubite umuntu. Nese genda bihorera man. Man, genda bihorera. Man, uyu ni umusazi man. Uyu ni Umusazi se? Umusazi biki? Umusazi Shati, biki? man, wakoroshye. Kandi ngiye kumuhana. Uyu ni umusazi bro. Namwe ngo yoroshye aranga. Man, uyu ni Bite umusazi byawe? man. Ndi umusazi ku rwego rwo hejuru. Bite byawe? Ukumva? Kubita, kubita nkwereke, kubita nkwereke. Man, Mureke, mureke, mureke. Man, yayikwasa man. Yayikwasa. Umusazi bro. Mukubite. Ako man, ase bro, ubu umuntu usanga uri kurwana n'uyu mugore. Bikore Umugore man. Mukubite. Iki gihugu urimo Mukubite urakizi cyangwa? ntabwo ukizi. Ndakure. Igihugu, igihugu. Man, umugore man, umugore Umuntu arasaba ukamwihorera man. Navuga ngo Abasaba neza bikanga. Bikore. Kano gashati na wataha wambaye Tamva man, mureke ubusa. Aya man. Nta mugore ushingiye. Umukubita man. Bamurage. Undi wowe kuki umuntu akuza ni aya man. Ngwino hano. Aya man. Oya, Shiba, haretse kurwana man. Ufite imbaraga. Mureke muhane, mureke muhane. Mumugaze. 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 Mukubite umugore hano. Bigerageze. Mukubite umugore hano. Nakubwiye ngo Ubu bigerageze. namukubita. Bigerageze. Namukubita njye ntabwo Aya man, mwihorere man. Ntabwo wamukura hasi. Ntabwo muri Ntabwo wanyura hasi. Uzagaruka. Uzagaruka. Ndekuye wowe. Man, genda man. Ndekura ariko. Mbonye. Ndekura. Ase man. Ase reba nk'umuntu arigende uri kumwirukanka waretse kweri. Uzi iki kweri? Kubita se. Nzakwereka ko njye niziritse. Wishoboye urarwana. Du, du. Njye ndishoboye. Man, ukagenda. Ngenda ngiye mu kazi. Ugendere man. Shiba man, oya man, Shiba. Shiba, kurwana ntabwo ari wo muti man. Saba. Kurwana ntabwo ari wo muti man. Kurwana ntabwo ari man, kurwana ntabwo ari wo muti. Man, mwihorere igendere man. Igendere man, mwihorere. Igendere man. Igendere mure. No kurwana n'uyu muntu. Jya ureka kwiba. Iriya kote ndaje shandi igurisha. Ikote rimuhe man. Ikote ye. Hari suveni nta niwe untaza ibibazo. Ikote ye. Ubundi wamanuka nawe ukagenda. Nyine mu ikote ye. Umuntu ntashyize Musa man, umwanya nawe nigende mu urisige kazi. man. Ushobora guca hano ukagenda. Man, ubu ndetse njye urambaza iki karuka abantu Mani biyenza. urongera kunteza ibibazo. Ntihagararire hano. Nari Aha ni nigendeye. iwawe se. Ubona Hano ugiye. ese bro, man, wagiye muhikote man, yigende nyine muhikote yigende muhikote yigendere man. Suveni wambaye ibireka unteza ibibazo. Muhikote yigende muhikote. Wibeshye. Kabona makira man. Ese irikote urarimaze iki? Birakureba se? Nyine irikote urarimaze iki? Wenda ari kugaruka nkamumena mu Iki se? nkamumena umutwe. Man, ko Ntabwo warijyanye. Hano nzajya ndijyana ku kazi. Hano isoni mugikema munagira. tugendere man. Man, iriya kote bro uraribona gute? Ko ndeba kiri inyuma nanjye kuri kuzana kikaba kiri inyuma. Igendere man. Byikemurire.